kuni abantu bikije basigaye bavuga ngo mbono gukora umuti hari igihe imana ibigenza neza ikabivanga neza ariko atari ukubivanga nabi ikavanga umuti neza noneho bikemera abantu b'impanga nimuzamura ibiganza niba uzi ko nta kintu yakoze ubyihorera ariko niba yaragikoze mureke tuyibwire ngo hari ukuntu bigenza bikemera si yarantanze hari umunsi umwe hari umunsi umwe nzajya kubareba babandi bose nimuhumure mwikwitesha agaciro babyeyi mwikwiyandarika abakobwa niba warahuye na Yesu umugundire komeza umufate umugire inshuti njyewe ndababwiye ngo hoberana na Kristo hoberana na Yesu umugundire umufate mubwire ngo sinkure ku rutampaye umugisha sinkure kura ntabwo nzakuvaho tugumane na Yesu ntacyo twaburiye mu nzu ye ntabwo twakabaye duseka isi yaratubabashe ariko muhumure ufite inyenyeri indwi agiye kujya kutumurika ngo aba ni babandi bavuye muri ya mibabaro bwa bupfubyi nzabwibagirwa kutagira abavandimwe kuba muri uyu mujyi wa Kigali utagira uwo mwose rimwe warabigeze ukaba muri agati k'inkoko ariko ndashima Yesu wanshibuye akampa abahungu n'abakobwa ntago ari umwanya w'ubuhamya ariko ndamushima.